yesi rerwema sorushansi reka mbasuhuze kandi mbifurize ikaze kuri ibi biganiro kuri uru rubuga rwa rwema sorushansi aho mukurikirana ibiganiro bibesipira mu kwiteza imbere no mu kuzamura imibereho muri rusange ku bigendanye n'ubukungu n'amafaranga uyu ni umunsi mwiza winjiye mu kwezi kwa kane ukwezi kutazorohera bamwe ubundi kugakomerera abandi mu mibereho muri ibyo bintu turimo tuvuga ndibuka neza ko uyu mwaka utangira narababwiye nti tuzagira ibihe bigoye tuzagira ibihe bigoye muri uyu mwaka ibihe dusaba amafaranga kandi ntayo dufite kandi bigakomeza kuzamura ndibuka ko mbibabwira ntabwo nari nzi ngo ibiciro bizazamuka ngo ibintu bizahenda rekada ariko ntiyumvagamo muri ngewe yuko ibihe bizaba bibi kuri twebwe hanyuma nabakanguriraga gufata ingamba muri urwo rugendo kugira ngo mutazasharirirwa cyane ngo mwumve uburibwe nk'abandi batashoboye kuba abasubsirayibazi barirwemo sorushansi reka rero mbahe ikaze abashya abantu baje bashyashya kuri irembo sorushiyuzi bakaba ari ubwa mbere bagiye gukurikirana ikiganiro cya mbere gishya kuri bo ibindi bikaba barasanze byaratambutse mwumve mufite ikaze kandi mwibuke gukanda sabusikarayipi kandi paritaje cyangwa sheya kugira ngo ibiganiro bigere no ku bagenzi banyu n'inshuti aho muherereye hose niba mwumva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'urw'ikirundi aho mwaba muherereye hose uyu munsi ndaza nibutsa yuko turi mu bintu bya kirito karensi nibyo maze iminsi mbigisha uku ni ukwezi kugiye kuba kwa munani kondibuka twahereye umwaka ushize mu byo mu kwezi kwa cyenda cyangwa ukwa cumi aho nababwiraga kuri puratifomu ya royo kiyu e robozi izi teridinga amakirito karensi zikaguha inyungu noneho ndaza tuza kugera ubwo mu rwanda haboneka e puratifomu yitwa yero kadi yadufashije n'ubu kidufasha kuva icyo gihe gufata amafaranga yacu dufite muri cryptocurrency mu ntoki ibyo bintu bikaba bitarigeze bibaho mu mateka y'iki gihugu ahandi twara ariko twebwe tukumva ari inzozi none ubungubu yero kadi yaraje haza sipeni byose izo izo fayinansho puratifomuzi zose zaduhinduriye amateka muri ayo mezi agera ku munani tumaze iminsi tuvuga ibi bintu mu kiganiro rero cy'ubushize mwakunze muri benshi ndabanza nisegure ntabwo munda gukora ibiganiro nk'uko naba poromisinze impamvu nta bikora byinshi muri ino minsi ni ukubera abantu benshi baza muri konsiritasiyo bakaza abenshi nta notiyo bafite muri ibi bintu abandi bakaza bayifite ariko bashaka kwiga birambuye no gusobanukirwa ibi bintu bigatuma rero marana nabo umwanya munini nkabura uwo gutegura ibiganiro ariko nzajya nk'uruko nshoboye uko nshobojwe uko mbonye umwanya rwose mbazanire ikiganiro ni uyu munsi tukaba tugiye kurebera hamwe impamvu nziza zirenga mirongo itanu gusa mirongo itanu murumva ko nta zivuga zose ni nyinshi impamvu nziza zirenga mirongo itanu zituma ukwiriye gushora amafaranga yawe muri kripto muri kripto ngiye kugutoranyirizamo zimwe na zimwe aba arizo tuvugaho mu kiganiro cy'uyu munsi noneho izindi tuzakomeza kuzibwira abantu baza muri konsiritasiyo bikaba rero tugiye kuzirebera hamwe izo mpamvu zitandukanye n'abacaguriyemo bitewe n'uko abantu bibaza akenshi niba keruto karensi ari ahantu heza ho gushora amafaranga ngizi rero impamvu ngiye kubabwira izo ni ukubera yuko keruto karensi na burokecene tekinoroji byamaze gufata indi ntera ku rwego rw'isi ku buryo utabikura mu mitwe y'abantu ibi bimaze gufata intera nini cyane haba ku rwego rw'umuntu ku giti cye haba ku rwego kurwanya sitishonesi n'ibihugu byose iki ni ikintu byahindutse umwuzure ku buryo nta hantu na hamwe wanyura ngo bwire utumvise ikintu cyitwa kiritokarensi bityo rero ntabwo bitunguranye ku muntu uwo ari we wese kandi abantu benshi benshi hirya no hino ku isi baragenda bishora muri kiritokarensi bashoramo amafaranga yabo bashoramo igihe cyabo abenshi bakabyungukiramo hari n'ababihomberamo birumvikana kubera ubumenyi buke ariko uko byamera kose abantu bose bashoye muri kuri iri soko rya kabido karensi nta n'umwe uzavuviramo aho usibye abashoyemo ku mpamvu mbi nibo bazataha amara masa rero mu mpamvu cumi n'eshanu tugiye guhera ku ya mbere iguhatira cyangwa se yatuma ufata icyemezo cyo gushora amafaranga yawe muri cryptocarency impamvu ya mbere niuko cryptocarency zahinduye iyi si yacu mu rwego rwa fayinance mu rwego rw'amafaranga cryptocarency zahinduye iyi si ukundi uko itigeze kumera mu myaka no mu binyagihumbi no muminyejana byose byayibanjirije ntabwo imaze igihe kinini cyane bitewe n'uko ijya kubaho bwa mbere n'impamvu zatumye ibaho ni uko ubukungu bwaguye hasi cyane mu mwaka wa bibiri n'umunani cyane cyane mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi harimo leta zunze ubumwe za amerika canada eburaye bw'uburengerazuba ndetse na bimwe na bimwe bimwe mu bihugu bya muri muribuka abari bariho icyo gihe mu mwaka wa bibiri n'umwana bariho kandi bakuru mwamenye yuko ubukungu bwaguye hasi cyane cyane ubwo muri ibyo bihugu tuvuze haruguru nibwo rero umuntu utaramenyekana na n'ubu ariko uzwi cyangwa se itsinda ry'abantu bazwi kuri satoshi na kamoto badeverope icyo bise koini ya mbere bayita biti hakoreshejwe tekinoloji ya kiritogarafi Uh, bityo haza kubaho cryptocurrency mbibutsa yuko mu kwezi gutaha kwa gatanu ku itariki makumya 2 nebyiri hazaba e, isabukuru e, igira isabukuru ya cumi ya cryptocarency bita e, pizza day ubwo e, muri bibiri na cumi aabiri umuntu yapfushije ubusa miliyari z'amadolari zigera muri maganaa 5 mirongo i agura piza ebyiri kuko yibwiraga yuko ibya Bitcoin bitazagira agaciro ibyo bihinduka ku isi yose umunsi mukuru ubwo rero ndi ndikubifuriza niveriseri nziza y'uwo mbere y'uko biba in adivansi kugira ngo nanjye muzanyoherereze aka keke kuri kirito zanyu mufite kugira ngo nanjye mbashe kurya yego rero kuba kirito karensi zarahinduye isi ukundi bigeze e, ku e rwego rwaho n'umwana uvuka e, aba ayumva bigeze naho bw'ibihugu e, byarwanyije cryptocarency bikaba bigeze naho ubwabyo bitangira e, kwiga ukuntu byatunga cryptocarency zabyo duhereye nko ku butaliani ekure cyane duhereye ku gihugu cya estonia nta mafaranga yatwita fiati cyangwa pepermane ushobora kubonayo hano muri afurika igihugu cya kenya na afurika y’Epfo barakataje cyane kurusha ibindi bihugu za Nigeria murumva aho ibintu biri kugana iyo ni impamvu ituma utagomba gusigara inyuma tukagenda rero tukajya ku mpamvu ya kabiri kiritokarensi niyo mafaranga acuruzwa ibiryo bita trading ku isi ku rwego rwo hejuru cyane kurusha ayandi icya mbere nta mupaka agira ntakeneye regulations n'ibindi byose bishyirwaho n'amabanki cyangwa Central banks ntaho bihurira ntabwo ari kontororidi kandi nta mupaka agira mu kohereza ntibikenerwa byabo ngo bya Swift Code n'ibindi byose ni ikibazo gusa cyo gukirika ese ritaruzura amafaranga akabageza iyo ajya kandi bimenywa gusa n'uwoherereza n'uwakira bonyine ikindi nta muntu wundi ushobora kumenya umubare w'amakarito ufite agaciro kayo ni wowe wenyine ubimenya bityo umutekano wo mu mutima wawe n'ahandi hose bikaba byizewe kurusha ahandi hose turacyakomeza ku mpamvu ya gatatu ni uko kerepto karensi ari yo yonyine muri fiyuca veriniya fiyuca izaba ari yo mafaranga akoreshwa ku isi yose ubyizere cyangwa utabyizera abazaba bariho guhera ejo gukomeza bazanyamuza niko bigiye kumera amafaranga yose dukoresha mu ntoki azagerageza kuzimira bigeraho nta muntu n'umwe uzaba akiyibuka ukundi hasigareho kiritokarensi niyo mpamvu ugomba gutangira kwimenyereza kiritokarensi hakiri kare nkuko ngombwa kubabwira ngo ugomba kwimenyereza guhagarara mu nzira iterambere rigiye kunyuramo kuko nirihahita uhari ntabwo uzavira amaho cyane cyane ndetse ushobora kuzagendana naryo ni kirito karensi maze kukubwira yuko aribwo buryo bwonyine busigaye buri buzaba uh, nka main currency kwa kundi buri gihugu kigira currency yacyo eh, ndetse ibihugu byinshi bizagira nibyo crypto yabyo bwite ibihugu byinshi bizagira crypto yabyo bwite ariko idahagarika nanone none n'izindi mpuzamahanga cyane cyane iyi bitcoin so ubwo rero ukwiriye uh, uh, kumenya yuko iyo ari impamvu nziza ituma ugomba gushora amafaranga yawe muri kiritokarensi indi mpamvu igendanye niyo maze kuvuga ni uko ukwiriye kwiga no kwifamiriyariza kwimenyereza gukoresha ikoranabuhanga mu bijyanye n'amafaranga muri iki gihugu cy'u rwanda sinzi mwebwe abandi banteze amaso n'amatwi aho muherereye hano hari icyo bita go cashless economy hashitag irahari iyo ni politiki y'amafaranga mu rwanda yashyizwe imbere irangajwe imbere na banki nkuru y'igihugu aho bakangurira buri munyarwanda wese gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyura mu kwishyurwa no zi e, mu gukora, e, gukora ibindi izindi e, no, transactions zose zijyanye n'amafaranga ibyo rero biramenyesha iki mu mbone zarerwemo solutions biramenyesha yuko mu minsi iri imbere n'ubundi nta kindi kintu kizakorwa keretse gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyura no kwishyurwa n'izindi transactions zose zitandukanye mu bijyanye na financial markets indi mpamvu rero ukwiriye gushora amafaranga yawe muri kicukiro kandi nuko nayivuzeho nayiteguye ni uko ukwiriye kwipozisiyona ubwawe mu nzira n'iterambere biri kunyuramo muri iyi minsi ya none kwipozisiyona aho hantu bizatuma iterambere ritagusiga kindi ujyane naryo kandi umenye kukoresha ikoranabuhanga mu buryo bukoreye kuruta umuntu uzaza nyuma ibintu byaratangiye bigeze kure mu buryo bwiza bwo kugira ngo ubashe kugendana n'ibi bintu ni kwifamiliariza ugomba ukiga ukamenya e, cryptocarence icyo aricyo ukamenya crypto ahari e, mu kiganiro cy'ubushize nabahaye crypto nziza cumi neshanu ushobora gutangira kandi ibyiza byazo aho bitandukaniye n'irindi shoramari ni uko udufaranga duke cyane waba ufite dushobora kwemerwa mu ishoramari rya kirito karensi nyamara ishoramari rindi risanzwe tuzi nka za riyo esitetisi n'ibindi bisaba amafaranga menshi cyane mu gushoramo na sekirite yabyo ikaba ntaho ihuriye na kimwe na ritanzi yaba ritanzi na sekirite ntawe bihuriye nibiva muri kirito karezi ibyo rero rerwema sorusheni zarakugira izo nama zitandukanye kugira ngo uhumuke utangire ukangura ubwonko utangire ukore nk'uko abandi bose bari gukora hirya no hino ku isi iyindi mpamvu nziza nuko uba ufite umutekano uri sefu foromu imfuresheni imfurasiyo gutakaza agaciro kw'amafaranga asanzwe uko umwaka utashye cyane cyane iyo habaye ibintu nk'iyi ntambara ya ikirere n'uburusiya nababwiye itaranaba cyangwa se igitangira ingaruka zizagera kuri buri muntu wese kandi murabizi yuko nubwo e, yari igihwihwiswa itaranatangira zingaruka zose nababwiye mu mbwiri yo mutabonye itarakugezeho uyimbwire sana sana hano mu rwanda abantu mukoresha gazi mu guteka abantu bakoresha amakara mu guteka abantu bakoresha isukari mu kunywa icyayi cyangwa igikoma murabizi neza yuko gazi ikiro cyavuye ku mafaranga igihumbi kigera hafi ku gihumbi na magana atandatu na esanse yavuye ku mafaranga igihumbi hafi n'ijana ritagera ubu ni igihumbi na magana abiri mirongo itanu n'atandatu amakara byagenze gute ibishyimbo byagenze gute umunyu byagenze gute amata byagenze gute n'ibindi n'ibindi by'ibanze byose mukunda gukoresha mu buzima mwibuke ko nari narabibabwiye so abafite amafaranga yabo muri kirito karensi ibyo ngibyo bazajya babyumva nk'ibihuha gusa ibyo ngibyo bazajya babyumva nk'ibihuha gusa kubera yuko bamaze kumenya icyo bisobanuye tekinoloji tugarutse kuri rapu ndetse n'ibyo by'intambara ya ukirane n'uburusiya ndibutsa yuko intwaro Putini afite yo gushyira puresha ku banyaburayi n'abanyamerika bari baratangaje ikarita yabo yo gukirika kuri swifuti guhagarika ka kantu bita swifuti gafite twe gafitetwe n'isosiyete iri mu birigi gatuma ushobora kohereza amafaranga akava mu gihugu ajya mu kindi barikangishije ko bazagakanda ku burusiya ntibishobore kwemera ko hagira umuntu wohereza amafaranga cyangwa uyarisivinga mu burusiya poutine yahise akina nawe ikarita ye ati mfite gaze yanjye nzi ko mushaka abanyaburayi mfite E, ingano zanjye n'ibindi bitandukanye kandi sinzongera na rimwe kwemera kwishyurwa hakoreshejwe amadolari cyangwa amayero mukoreshe bitcoin reason for wy yavuye ku bihumbi e, m3umu8an by'idolari 3an6 muribuka neza mu by'umweru bibiri bishize ubu yageze kuri mingoi4 n'umu8ani agaciro ka Bitcoin mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri kavuye ku bihumbi mirongo itatu na bitandatu by'idolari karazamuka karatumbagira kagera ku bihumbi mirongo ine n'umunani urumva icyo bisobanuye urumva icyo bisobanuye mu byumweru bibiri gusa kandi nkibutsa yuko turi mu rugendo kiributokarensi esipeciali bitiwayini turi mu rugendo rugana ku bihumbi jana by'idolari kandi n'ibihagera bizakomeza gutumbagira ku mpamvu yi, yindi nza kukubwira muri iki kiganiro tugeze ku yindi mpamvu e, tukiri kuri iyi mpamvu yo kuba e, um, ufite umutekano contre mazegsobanuako cyangwa se mu cyongereza inflation ni ugutakaza gaciro kwa burikanya kw'amafaranga y'impapuro cyangwa y'ibiceri ayo musanzwe mukoresha mu gihugu murimo ntabwo amafaranga uburyo atagacirakiza abikubwira ni uko ikintu waguraga nk'ibihumbi bitanu mu mwaka ushize ntabwo wayasubirana y'uyu mwaka ibihumbi bitanu ngo ubijyane nanone ugure cya kintu bigusaba kongeraho nka magana atanu cyangwa magana ane cyangwa magana arindwi kugira ngo wongere ubune cya kintu ibyo ni byo bita infurasiyo turagiye rero ku yindi mpamvu nziza ishobora gutuma ushora amafaranga yawe muri kirito karensi ni uko iyindi mpamvu ari uko ishobora bitewe n'uko bayita volatile kubera icyo bita volatiriti ishobora kuzana hayiritanze niba ishobora kuzana hayiritanze ni uko mu gihe runaka nabwo ishobora kugira hayirosi urugero niba muri iyo volatiriti yayo yagabanutse yaguye ntibuke ko mu gihe cy'umwaka ushize mu kwezi kwa cumi cumi na kumwe yari iri ku gaciro k'ibihumbi mirongo irindwi n'umunani na mirongo inani noneho kuri iyo volatilitire nayo mpamvu irahananuka igera mu bihumbi mirongo itatu uramutse ukeneye amafaranga yawe rero muri icyo gihe habayeho guhanantuka ukayakenera rwose igihombo kirimo cyakurwaza umutwe ndetse uramutse udakomeye mu mutwe wanasara inama nziza tugira abantu foromu rwema sorushansi nuko ishoramari rya kibido karensi ntabwo ari ahantu ushora ufite inzara icya kabiri ntabwo ushoramo amafaranga yawe yose ahubwo ushoramo ayo udakeneye bibaye ngombwa ayo ushobora kuzibagirwa kugira ngo wowe ujye ugendana gusa n'ibihe byiza byayo igihe yazamutse ubashe kuvanamo izo nyungu zivanemo wihuse hanyuma n’ibiba byiza uzakuremo izo washyizemo zose ni ukusigara ufite umutekano utuje uvuga uti ya nda arimo niyo ntayakuramo uko angana'' yaza ari inyungu atakiri igihombo hanyuma akakomeza nanone akabyara ayandi nta na rimwe amafaranga are karensi are karensi ufite yigeze abyara inyungu nk'ayo kripto karensi ishobora kubyara ariko nanone wibuke igihe ubikoranye ubuswa n'ubwenge bukeya ushobora kubihomberamo kuko hari impamvu zishobora gutuma ukenera amafaranga niba warashyizemo yose warishe rya tegeko ribuza abantu gushyira amagi yose mu gatebo kamwe ukabikora noneho igihe kikagira ugakenera amafaranga kandi ukayakenera igihe volatilite yamanutse cyane icyo gihe urahomba ukaririmba ubwo ubonye ni byiza rero ko mbere yo kwishora muri ibi bintu ugira umujyanama ubizobereyemo akakwereka cyangwa se n'iyo wasubira muri cya kiganiro cy'ubushize amakwito cumi n'atanu byibuze ari kuri lisiti uyu munsi ndakubwira andi navuze cumi n'atanu nundi uravuga atanu y'ingenzi ushobora gushoramo amafaranga twagiye rero iyindi mpamvu iyindi mpamvu nziza ishobora gutuma ushora amafaranga muri kilito kandisi nuko kilito kandisi iguha umudendezo n'ubwigenge na furegisibirite ni ibintu ukora nta muntu ugufatiyekiyemezo ni wowe ubwawe nyuma y'ubujyanama na bya ushobora gufata icyemezo ukatangira kandi mu gutangira bikaba nta gikomeye kirimo ni ikibazo gusa cyoroshye ntibisaba kuba warize amashuri ahambaye cyangwa ngo utakaze umwanya ungana nuwo watakaje ku ishuri ni ikibazo gusa cyo kugira porute feyi yawe ni ugufungura konte wamara gufungura konte ukagira porute mone yawe ijyamo amakirito ubwoko bwose ushatse wamara kuyabona nk'uko nababwiye ugakoresha udufaranga uko twaba tungana bose niyo twaba ari dukeya ukatudiverisifiya mu makirito atandukanye atanu se icumi cumi n'atanu makumyabiri ubwo bwoko uko butandukanye ntabwo bwose buzagwira rimwe ahubwo bushobora kuzamukira rimwe ugatangira kubona hayiritamizi indi mpamvu twakomeje nta muntu n'umwe n'uyu umwe uretse wowe ushobora gukontorora amafaranga yawe ni wowe uyazi amasaha kandi i, i cryptocurrency market ifungura amasaha 28 kuri 28 24 nta kuvuga ngo bafunze cyangwa ngo ni muri weekend igihe cyose ushaka kurya urarya kandi abantu benshi batandukanye n'ama organizations atandukanye ku isi no hino yamaze gutangira kwemera payments in cryptocurrency ukaba wakoreshayo ishatsi yose mu kugura cyangwa mu kugurisha ibyo waba ufite ku isoko byose ukishyurwa muri kirito karensi ee dufite iyindi ee iyindi mpamvu ituma ushobora gushora amafaranga muri kirito karensi nuko yo yonyine ifite sekiriti ku rwego rwo hejuru y'amafaranga yawe none nta usibye wowe nyine n'undi muntu ushobora kuba azi ee sekiriti keredenshozi zawe ni wowe wenyine ushobora kumenya cyangwa uwo muntu ushobora kumenya ubutunzi ufite muri kilitokarizi kandi niho honyine ashobora kubona ku murage mwiza uhagije wo kuraga abana bawe mu gihe cy'izabukuru yiza na pasiwodi nibyo bintu biri inihertedi kuri uyu munsi wa none kugeza n'iyindi izakurikira indi mpamvu nziza cyane igushishikariza gushobora amafaranga yawe muri bitcoin cyangwa kuyabikamo cyangwa muri cryptocarrensi zindi zitandukanye nuko cryptography cyangwa cryptocarrence na blockchain technology biri hano kugumaho iteka ryose igihe cyose intaneti izaba ikora bizagumaho igihe cyose kandi bizakomeza guhindura fayinansho maketi ku rwego ruba kuri rumwe bijyana ku rundi kugeza igihe banki zose zizaba zikoresha ikoranabuhanga rya burokecene iriya banki usanzwe uzi uzajya winjiramo ugiye kureba ibyo amafaranga yawe bagushishikarize n'ubwo ubu ngubu batarabitangira bagushishikarize koresha iryo koranabuhanga niyo mpamvu ukwiriye kubitangira hakiri kare ukipozisiyona mu mwanya ukwiriye kugira ngo aho bizabera ihame ko buri wese akwiriye kubigira nawe utazasigara inyuma ni indi mpamvu nziza ituma ujya muri iri koridoro kandi si nuko amafaranga yaba gucaginga ni make ni nk'aho ari nayo ku gikorwa cyose waba ukoze bitandukanye n'uburyo no, no, busanzwe nyine bwa bank e, aho buri kwezi baguca amafaranga ngo yo gufata neza konte yawe yo gucunga umutekano wa konte yawe ikindi na transactions ukoze zo zikacosting amafaranga menshi e, biratandukanye muri blookchain technology na cryptocarrency ntabwoho baguca amafaranga y'umurengera angana nkacibwa ku zindi taransagisiyo dusanzwe tuzi hirya no hino mu mabanki indi mpamvu yindi nziza nari nayivuzeho ni uko iyo ubikoze neza biguha hayiritani mu gihe kandi gishobora kuba gito cyane nkaba nkomeza ku yindi mpamvu ni uko igiciro ku isoko cya kirito ntabwo kigenwa n'umuntu uwo ari we wese nta nubwo kigenwa na gavumenti iyo ariyo yose cyangwa in any other organization ni uko ahubwo kigenwa n'isoko rya kirito kandi niko ryagenze uwo munsi mbibutsa yuko binance ariyo exchange nini cyane ku isi itradinga amakirito menshi hakavamo agacuruzwa n'amafaranga menshi ku rwego rw'isi rushta izindi platform zose so, zaba online cyangwa offline n'iyo ya mbere ku rwego rw'isi hariho na za, eh, za coini base n'izindi zitandukanye ariko eh, muri ru rwego eh, no kugezaniracyairiye ya mbere mbibutsa yuko eh, ifite nayo crypto yayo yitwa bnb imaze nayo kuzamura agaciro kenshi ee mu zoncishikariza abantu kugura nayo ikaba irimo ugahodinga ama asetsi yawe mu buryo buri kirito buri kiritidi kandi ee mu mutekano usesuye indi mpamvu ee mu gusoza ndangiza nakubwira ni uko ikwito karensi iracyari ku rwego rwo hasi ndavuga imaze igihe gito cyane iracyari akana kandi imaze kujegeza hirya no hino isi yose kandi kirakara igihe izakurira rero ikaba ikintu kinini cyane kimenyerewe n'abantu bose nta n'umwe usigaye nta n'umwe ukeneye kubyigaho ahubwo abantu bose babizi nk'uko bazi gukoresha igiceri cyangwa inoti y'ijana buri wese akaba abizi ntibaze uko bizaba bimeze icyo gihe bizaba noneho byigondera umugabo bigasiba undi keretse waba undi wipozisiyonye mbere y'igihe hanyuma iyindi mpamvu ni uko bigi bizinesi nka za mayikorosofuti n'izindi zamaze kubifata ose rye byabifashe siriyasire ibintu byiza kandi bikomeye bityo badoptinga gukoreshwa ikoreshwa rya kirizo karensi muri bizinesi zawe ku mwanya wa mbere duhereye kuri za mayikorosofuti so nawe rero ukwiriye kwipozisiyona ni impamvu ituma wipozisiyona ugatangira gukoresha ubwo bucuruzi hanyuma ni iyindi mpamvu ni uko iperimeta gukora disifasifikasiyo kunyanyagiza imbuto yawe ahantu hatandukanye kandi nkeya ufite urushyi rw'amasaka ni urushyi rumwe uranyanyagiza gutya mu dukirito twinshi cyane hazera imifuka myinshi hazera amatoni menshi mu gihe amafaranga yandi asanzwe ufite atari kiritedi ntabwo ufite ahantu henshi ho kuyashora iyo ni iyindi mpamvu nziza rerwema sorushensi akubyira yatuma ushora amafaranga yawe muri kiritokarezi hanyuma imaze kubivuga yuko ushobora gushora muri koini zitarangira bitewe n'uko koini zihari ku rwego rw'isi uyu munsi toto yazo ziteranyije hamwe zimaze kurenga byibura ibihumbi icumi ngiye rero kukubwira uko zikurikirana wenda muri pasentegisi iya mbere kugeza uyu munsi kirito ya mbere ku rwego rw'isi ni bitcoini niyo iza ku mwanya wa mbere uyu munsi nkubwira yihariye makumyabiri na gatanu n'ibice cumi na bitatu ku ijana ku munsi umwe iba bateredinga ibihumbi byinshi cyane bya biti nibagiwe kukubwira iyindi mpamvu nziza cyane ni uko kirito karensi ziri rimitedi nka biti hari umubare wa biriyoni biriyoni cyangwa tiriyoni makumyabiri n'imwe kubera ko ari uwo mubare gusa nta yindi bapurintinga nyuma iyo zishize biba birangiye ziba zishize mu gihe amafaranga yo asanzwe pepa cyangwa fiyati iyo buri gihe runaka bapurintinga ayandi bagashyira muri muri sirikarasi ikindi gihe bagapurintinga bagashyira muri sirikarasi kirito karensi ibyo ntibishoboka haba hari umubare uzwi warangira bikaba birarangiye hagakoreshwa ayo ngayo bityo sekirite no gutinya inflasiyo yayo ntibiba bikibaye ahubwo ikomeza kwiyongera mu gaciro niyo mpamvu nababwiye ngo urugendo Bitcoin irimo ariyo ya mbere mbabwira iri mu rugendo rwo kugana ku bihumbi ijana by'amadolari none ikaba igeze kuri mirongo ine n'umunani hafi mirongo itanu tuzareba uko ejo izaturendinga tujye tubikurikira kandi namwe mujye mwiyandikira muri google wandike ngo price of Bitcoin koyini tudeyi ukuvuga ngo price in US dollar cyangwa se mu mafaranga y'igihugu urimo barabikwereka muri google ako kanya umunota ku wundi uwo munota nonaha nonaha ngo ntungahangahe ukabyibona so kiributa ya kabiri rero ni ethereum n'ubundi ni nayo iza ku mwanya wa kabiri mu za terendinze muzi isi nonaha mu isi ya kirito karensi yihariye cumi na gatanu n'ibice mirongo irindwi na kimwe ku ijana hakagaruka rero iyitwa Bitcoin cash ifite gatanu n'ibice mirongo itatu na bitatu ku ijana ikurikiraho yitwa solana ubwo niba wibuka ko nakubwiye ngo kwibito nziza ushobora kugura ukurikize urwo rutonde uhere kuri bitwayini ukurikizeho eferiyumu uze kuri solana ifite kabiri n'ibice mirongo inani mirongo cyenda n'icyenda ku ijana hafi gatatu hagakurikiraho rero ya yindi ya bayinanse nababwiye bi eni bi cyangwa biridi andi biridi mu magambo arambuye ni ko hari umuntu ugeze kumbaza ngo bi eni bi bivuge iki ndamubwira ngo ndazamusubiza mu kindi kiganiro rivuga biridi and biridi niyo kerebuto ya bayinanse ya puratifomu ivunja cyangwa se itereyidinga amakerebuto yose yose ahari ku isi byibuze ubwoko burenga magana atanu ubwayo yonyine yahisemo angana gutyo ikaba rero iri ku mwanya wa kane umwanya wa gatanu haza iyitwa kosimosi yihariye rimwe n'ibice mirongo inani na bine ku ijana noneho ku mwanya wa gatandatu hakaza ekiseripi ikaba uyu munsi yihariye rimwe n'ibice mirongo ine na mirongo ine na bitanu ku ijana noneho izindi kirito zose zose zisigaye ziteranyijwe ibindi bihumbi wenda icyenda magana cyenda mirongo cyenda na bitanu by'amakirito niba twavuze yuko kirito zose hamwe zikabakaba ibihumbi icumi zihariye mirongo ine na gatanu n'ibice makumyabiri na bitandatu ku ijana by'amakirito ngibyo rero ibyo nabateguriye uyu munsi ntabwo ari byose kuko ntabwo ari byose kuko nk'uko nababwiye ni byinshi cyane ariko umwanya tuba dufite aba ari mukeya tubategurira rero ibintu byiza kurusha ibindi kuruta uko abantu bibwira tubategurira ibyiza tukabatoranyiriza akaba aribyo tubashyikiriza ikindi tubaha byibuze nka pasentage ya cumi ku ijana y'ibyo mwagombye kuba mufite abari veri interesiti niyo mpamvu tubakangurira kuza purayiveti muri konsiritasiyo ujye wibuka bishyura mbere umaze kwishyura ugasaba fagitire yawe ya ibiyemu ni ukuvuga fagitirasiyo kubera ko tugomba no gutanga imisoro y'ibyo dukora ugomba gusaba fagitire ya rwanda reveni ku mafaranga wishyuye mu kiganiro cyanjye ugomba gusaba ako kanya fagitire ya rwanda reveni ni inshingano zawe ntabwo ari ni inshingano zawe kandi ni n'itegeko rya leta usibye n'ibindi byose ugomba kuyaka no mu gihe cyo gutanga ubuhamya by'umusaruro wakuyemo ukabigenderaho utidore nishyuye aya ngaya none dore havuyemo iki ngiki tuzagera igihe abantu bakurikira rerwema sorushiyoni bakiteza imbere bazajya baza bagatanga ubuhamya kuri cano ya rerwema sorushiyoni cyangwa ahandi hose mwaba ubikeneye e bakubajije icyo wungutse muri rerwema sorushiyoni nabyo ukabitangamo ubuhamya wifashishije ibimenyetso bifatika ukavuga utu uyu munsi uyu n'uyu nishyuye aya nganira na rwema sorushansi anyireka umurongo uyu n'uyu ndawukurikiza none dore aho byavanye dore aho bingejeje mbifurije rero umugoroba mwiza mbifurije ukwezi gushya kwa kane kurimo imigambi mishya imigabo n'imigambi bishyashya kurimo indoto nshyashya mugenda mugana kuri kwa kundi twatangiye twiha intego y'umwaka ibyo tuzageraho mu mwaka ugoranye wa bibiri na makumyabiri na kabiri mukomeze rero mutere intambwe ig'imbere ntihagire usubira inyuma nicyo mbifuriza kandi nange nkabyisabira murakarama